ibaze reba kuba umugabo ukina amafilimi atandukanye harimo nayo gusetsa abantu ashinga ishyaka mu gihugu rizamushyigikira ngo abe Prezida maze benshi mu bagize iryo shyaka bakaba barahoze ari itsinda rigari ryafatanyaga nawe mu mwuga wo gutunganya no gukina filime n'ibiganiro mbwirwaruhame bitandukanye byiganjemo cyane bisetsa abantu. Igikundiro cye mu mafilime yakinnye atandukanye cyatumye aba Prezida, ariko se koko yari abikwiye? Ese yabasha guhangana no kurwanirira abaturage bamutuye ku kigero cya 73 n'ibice 2% bamubonamo icyizere cyo kuyobora igihugu cyabo? Dore ejo bundi yabwiye abaturage be ngo bifate bategure intwaro batangire bahangane n'ingabo z'u Burusiya. Ibyo atangaje benshi kuba umuntu w'umuprezida atinyuka kuvuga bene ayo magambo. Icyakora nanone bivugwa ko yaba yarabitewe n'igihunga yari afite. Ubundi iyo umuturage afashe intwaro akajya guhangana n'ingabo z'igihugu runaka nawe aba yishoye mu rugamba, abagomba kwitegura gupfa cyangwa gukira. None umuturage utarigeze ubinararibonye mu bijyanye n'igisirikare azamenya kurasa ate? Samwe azafata imbunda mu kiganza gusa maze umusirikare w'umurusiya wabigize umwuga wabitojwe akiri umwana bikamwinjira mu maraso akamwica nta n'isegonda? Ibi byafashwe nko koshya cyangwa kuroha abaturage mu nyenga y'umuriro. Benita gira neza uwera. Turacyari mu kibazo cya Ukraine n'u Burusiya, ariko kandi turibanda ku mateka y'abakuru b'ibi bihugu. Ubushize mugenzi wanjye yabagejeje amateka y'igihangange Vladimir Putin, Prezida w'u Burusiya. Uyu munsi uri kumwe nanjye muri iki kiganiro ngo nkugeze amateka y'umukuru w'igihugu cya Ukraine. Imidugararo iri muri iki gihugu iracyakomeje kandi ikomeje gutera impagarara ahantu hose. Isi yose iri kwibaza ku kibazo kimwe gusa cyahiye intambara iganisha. Umwe mu bikomeje kuvugwa ni uko Putin yifuza kwigarurira Ukraine yose ikagengwa n'u Burusiya nk'uko yabikoze afata agace ka Crimea ntihagire n'umwe ukoma. Putin umugabo w'igihangange kandi uzwiho ko icyo ashatse cyose agikora ntawe umukomye mu nkokora. Ariko se nyuma y'ibi bitero yagabye muri Ukraine, Ukraine yo nikiri gukora kugira ngo irwanirire abanyagihugu bayo? Ese ko bizwi neza ko Putin ari umugabo ukomeye ndetse ko ibikomerezwa byose biri kuri uyu mubumbe bimutinya kuva na kera bazi bigwa ibye bamugendera kure? Zelensky wa Ukraine we bite? Ese ubundi intambara Putin yishoyemo yaba azayitsinda? Niba si koko ashaka gufata Ukraine akayikiriye azabishobora koko? Byose byaterwa n'ubuhangange bwa Ukraine cyangwa se ubuhangange n'ubwenge bw'uyiyoboye? Ubwenge hano mvuga n'ubwenge bwo kwitabara ubwo ari bwo bwose umuntu yagira mu gihe ahuye n'ikibazo gikomeye nk'iki Ukraine irimo ihangana nacyo. Volodymyr Zelensky Oleskandrovich yavutse ku ya 25 Mutarama mu 1978 avukira muri Kiwividihi ndetse akurira muri aka gace gaherereye mu majyepfo cy'uburasirazuba bwa Ukraine gakunda gukoresha cyane ururimi rw'Ikirusiya. Ababyeyi be bari Abayahudi. Ise ni Oleksandr Zelensky, akaba ari n'umuyobozi mukuru muri kaminuza ya Kivlihi Institute of Economics aho yigishaga akanakora ibijyanye na za mudasobwa. Nyina umubyara Reima Zelensky yari umwenjeniyeri, naho sekuru we Semen Vanovich Zelensky yabaye mu gisirikare cya Red Army cyahoze ari cy'abasoviyete mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose. Se wa Semen na barumuna we batatu biciwe muri jenoside yakorewe Abayahudi. Tugarutse ku buzima bwe bwite, Zelensky yashakanye na Orina Kiyashko mu kwa 9 mu 2003. Babyaranye abitwa Oleskandra wavutse mu kwa 7 mu 2004, akaba ari nayo mfura yabo y'umukobwa, ndetse n'uwitwa Kirilo wavutse muri Mutarama mu 2013. Zelensky yabaye imyaka 4 mu mujyi wa Mongolia aho papa we yakoreraga. Ku myaka 16 yatsinze ikizamini cya TOEFL yakira ubutumire bwo kujya kwiga mu gihugu cya Israel, ariko papa warabimwangira ahubwo amufasha kujya kwiga iby'amategeko muri kaminuza ya Kiev Economic University. Nubwo yize amategeko ariko mu by'ukuri si cyo kintu yakundaga, ahubwo yikundiraga ibijyanye na comedy cyangwa se urwenya, gukora ibiganiro mbwirwaruhame no gukina amafilimi. Ku myaka 17 yaje kwitabira amarushanwa yo gusetsa ya Calvin N, ndetse ibi bigenda bimugeza ku yindi ntera aho mu 1977 yaje kwinjira mu itsinda ry'abanyarwenya ryitwaga za Polisi ya Transi. Ni itsinda ryegukanye amarushanwa akomeye cyane, ndetse mu mwaka w'1997 yaje gutwara ibihembo bikomeye. Muri uwo mwaka kandi yahise ashinga itsinda rye bwite yise Kavata 95. Mu 1998 kugeza mu 2003 iri tsinda
yitabira amarushanwa atandukanye ya KFN ndetse ryagiye rimara igihe kinini mu mujyi wa Moscow mu Burusiya kandi bagenda bakora ibitaramo bitandukanye mu bihugu byose byari bigize Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti. Mu 2003 iri tsinda ryaje kumenyekana no gukundwa rwagati mu gihugu cya Ukraine ubwo ryatangiraga gutambutsa amafilimi n'ibiganiro mbwirwaruhame kuri televiziyo zitandukanye zo muri Ukraine harimo n'Isco 1+1. Mu 2005 baje gutera intambwe yisumbuyeho cyane batangira gukora kuri televiziyo ya Interi ari nayo yagize iri tsinda kimenya bose. Amwe mu mafilimi iri tsinda ryakoze harimo Love in Big City, Office Romance, Levisky n'izindi. Mu kwezi kwa munani mu mwaka wa 2014 Zelensky yatangiye kurwanya ibihangano by'Abarusiya muri Ukraine asaba Minisiteri y'umuco muri iki gihugu ko baca burundu ibihangano by'Abarusiya baramwumvira barabica koko maze mu 2015 ibikorwa byose by'Abarusiya byabo ubugeni n'ubuhanzi bihagarara muri Ukraine ku mugaragaro birumvikana basaga n'abatokoje Uburusiya. Itsinda kandi ryo ku giti cye ryigeze gukora ikintu cyamuteye kugira igikundiro kurushaho ubwo ryigeze kwishyira hamwe ritanga akayabo ka miliyoni yakoreshwa muri Ukraine ubwo iki gihugu cyari gisumbirijwe n'intambara. Icyakora kuva yatangira gushotora Abarusiya yanga kubaza n'ibihangano byabo muri Ukraine nawe byamugize ingaruka zikomeye kuko byatangiye kubihangana hagati y'ibihugu byombi kubirebana n'ingingo y'ibihangano by'Abarusiya n'Abanya-Ukraine maze we n'itsinda rye uko bahoze bidagadura mu Burusiya nabi bihangano byabo bihagariko yo burundu. Mu mwaka wa 2015 Zelensky yaje kumenyekana cyane ndetse akundwa n'abaturage ba Ukraine ku rwego rwo hejuru aho yaramaze gukina filime yitwa Servant of the People aho ndetse yakinnye muri iyi filime ari main actor cyangwa se umukinnyi w'imena. Uko yitwaye muri iyi filime akina ari Prezida wa Ukraine uba wita cyane ku baturage byamuzane cyane igikundiro kidasanzwe muri rubanda rw'iki gihugu. Muri iyi filime abanza gukina ari umwarimu mu mashuri yisumbuye agakomeza guhatana kugeza abaye Prezida. Kumwe umuntu akora ibintu yikinira atazi ko nawe havamo ikindi kintu cyamugeza ku rundi rwego nyuma yo kuba icyamamare no gukundwa n'abatari bake muri iki gihugu cya Ukraine kubera filime yari yakinnye yaje kugerageza kwitabira amatora yo kuba Prezida wa Ukraine mu 2019. Na ubwe ntiyumvishaga ko ashobora gutsinda aya matora ku kigero cya 73.2%. Tekereza nawe yari yaramaze kwiyegurira imitima ya rubanda ku rugero rutangaje. Zelensky avuga indimi zitandukanye zirimo Ikirusiya n'ururimi rukoreshwa muri Ukraine hiyongeyeho n'Icyongereza. Ari mu baperezida bayoboye iki gihugu bakiri bato cyane aho yatangiye kuyobora afite imyaka 41. Niwe perezida wa gatandatu w'iki gihugu cya Ukraine. Ese ubundi Zelensky yaje kuba perezida ate? Ishyaka Servant of the People ari naryo umugabo yabarizwagamo yarishinze mu kwezi kwa gatatu mu 2018. Iri kandi mwibuke ko rifitanye isano na kompanyi y'uyu mugabo n'ubundi yatunganyaga ibiganiro bitandukanye binyura ku mateleviziyo ariyo yitwa Kavai 95 Studio. Ikompanyi n'ubundi yakoze filimu uyu mugabo yakinnye yamenyekanye cyane yitwa Servant of the People. Mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru witwa Deli Pejel, Zelensky yavuze ko ngo yinjiye muri politike kugira ngo agarure icyizere mu baturage yerekana ko no muri politike naho ibintu bishobora kugenda neza haramutse hahinduye imwe mu mirongo ngenderwaho. Ndetse nawe yavuze ko yari yiteguye gukora iyo bwabaga agashyira ibintu byose ku murongo. Ku mugoroba wo ku ya 31 Ukuboza mu 2018 Volodymyr Zelensky yeruye ku mugaragaro ko yiteguye nawe kujya ku rutonde rw'abakandida biyamamarizaga kuyobora Ukraine abitangaza mu gitaramo cyasozaga umwaka wa 2018 ari kumwe na rya tsinda rye ryiganjemo abanyarwenya. Icyo gicyo gitaramo cyatambukaga kuri televiziyo yari ikunzwe cyane n'abanyagihugu ba Ukraine birumvikana amarangamutima y'abantu yarazamutse. Icyo gihe kandi yarahanganye na perezida wari uyoboye Ukraine Petro Poroshenko. Ibikorwa byo kwiyamamaza byaratangiye ari kumwe na rya tsinda rye aho banyuraga hose abaturage babakomeraga yombi biri mu byateye Petro Poroshenko kuvuga amagambo akakaye ko ngo umunsi Zelensky azaba yagiye ku butegetsi ngo zizaba zibaye inyungu bwite z'Abarusiya kuko ngo bazamukoresha icyo bashaka cyose. Zelensky nawe ariko yagize icyo amusubiza mu kiganiro mpaka cyabaye ku ya 14 Mata mu 2019 agira ati mu mwaka wa 2014 natoye Poroshenko ariko naribeshye
nako twese twaribeshye. Uyu mugabo ko twamutekerezaga mu byukuri twamwibeshyeho. Amatora yarabaye maze Zelensky nkuko nabibabwiye nyitangiye iki kiganiro arayatsinda cyane ku kigero kiri hejuru afite amajwi 73 n'ibice 2%, no Poroshenko we afite 25%. Nguko Zelensky yagiye ku butegetsi wari umukinnyi w'amafilime n'utuntu tw'amafoti aba prezida w'igihugu gikomeye nka Ukraine. Ibi rero ni bimwe mu biri gutera bamwe kuvuga ko n'ubundi mu prezida ibyo bitari kuzaramba kuko n'ubundi mu byukuri impano ya politiki atariye. Na n'isaha isi yose iracyahanze amaso ikizaba muri Ukraine ari kugabwa ibitero ubutitsa n'u Burusiya mu gihugu nk'iki kifite mu prezida nk'utarigeze yinjira cyane mu bintu by'intambara no kugabwaho ibitero bikaze nk'ibi. Iyi ni nayo mpamvu nyamukuru abenshi bavuga kuko byagenda kose ikiraza gukurikira hari ukurekura ubutegetsi agahunga cyangwa se akasiga ubuzima. Nanzo iki kiganiro nge mwari kumwe ndi Benita gira neza uwera naho ubutaha.